Ibe byiza mukunzi wacu wowe uduteza amatwi kuri KN Radio tuguhaye ikaze mu makuru yacu muri iki gitondo kuri ubu mu karere ka Nyagatare humvikanye inkuru iteye ubwoba n'agahinda. Umusirikare ukomeye mu gisirikare cy'u Rwanda yakoze iyicarubozo cyangwa se yakoze icyaha gikomeye maze afata umugore bashakanye so kumukorera ubugome amwica urupfu rw'agashinyaguro. Byagenze gute? Kubera iki uyu musirikare yakoze iki cyaha? Nkwibutse yuko uyu musirikare yamaze gutabwa muri yombi ndetse akaba akomeje kugenda akurikiranwaho iki cyaha kigayitse. Byagenze gute kugira ngo uyu musirikare atinyuke gukora icyaha nk'iki? Mbese ibi byabimeze bite? Amakuru atangwa n'ubuyobozi yabarayahe? Ibi byose bikubiye mu makuru twaguteguriye. Turagusaba ko dutera inkunga uyu munsi, yaboneka reba munsi y'amakuru handitse subscribe cyangwa sabone ukandeho, hari buza kazugera nakuga kande uraza kwemeje kuzahorana natwe ebyite kari cyose. Mu karere ka Nyagatare nkuko natangiye mbikubwira, umusirikare yatawe muri yombi nyuma yuko akoze icyaha giteye isoni ndetse igikorwa kigayitse cyane, agafata umudamu bashakanye maze so kumwica kamwica urw'agashinyaguro. Ibi ngibi byakuye imitima batandukanye, benshi bemeza yuko ibintu nk'ibi bitakabaye bikiba mu gihugu cy'u Rwanda kubera yuko abasirikare bakaba bafite nibura ibitekerezo byigiye cyangwa se biri avance ku buryo badashobora gutinyuka kuba bakora icyaha nk'iki ngiki. Uyu mugabo rero asanzwe ari umusirikare mu ngabo z'u Rwanda, akaba yamaze gutabwa muri yombi nyuma yuko rero yishe umugore we ndetse akaza kumwica urw'agashinyaguro. Ibi byose bikaba byamaze kwemezwa n'ubuyobozi. Amakuru yaje kutugeraho rero ndetse twaje guhabwa n'umwe mu baturage nuko uyu musirikare wa Rdf yarasanzwe atuye mu murenge wa Musheri mu karere ka Nyagatare rero yishe umugore we urupfu rw'agashinyaguro amutemaguye. Uyu rero watanze amakuru avuga yuko uyu musirikare ngo yavuye mu butumwa bw'akazi maze ababyeyi be bakaza kumubwira yuko umugore we ngatitwaraga neza ndetse ngo bakamubwira yuko ngashobora kuba yanamucaga inyuma. Ngo byaje kurakaza uyu musirikare rero ngo bikaza gutuma afata umwanzuro wo gufata umupanga maze sugucoca umugore we akamucagagura akamukorera iyicarubozo. Abantu benshi babibonye bababaye, abandi bararira, benshi bashavuye bavuga yuko ibintu nk'ibi bidakwiriye ndetse bitakabaye bikorwa n'umuntu muzima ufite ubwenge. Nyuma rero yuko abaturage batandukanye bagaragaje ko bafite ubwoba ndetse bakavuga yuko iki gikorwa cyabaye ari igikorwa cya kinyamaswa, twifuje kumenya icyo ubuyobozi bubitangazaho maze Vice Mayor ushinzwe iterambere ry'ubukungu mu karere ka Nyagatare yitwa Gonzaga Matsiko abwira itangazamakuru ko buriya bwicanyi bwabereye mu mudugudu w'Umunini aha ni mu kagari ka Rugarama mu murenge wa Musheri ho mu karere ka Nyagatare, bikaba byarabaye kuwa gatanu itariki ya 22 Kanama 2025. Yavuze yuko uyu mugabo witwa Amaniragena Simon w'imyaka 29 yarasanzwe ari umusirikare mu ngabo z'u Rwanda. Rero byagaragaye yuko yishe umugore we witwa Gisubizo Liliane usanzwe ufite imyaka 21. Bikaba byarabaye mu ijoro ryo kuwa gatanu. Matsiko Gonzage yatangaje agira ati aho twabimenyeye twasanze Maniragaba yarafashwe ashyikirizwa inzego zibishinzwe z'ubugenzacyaha. Kuri ubu arimo arakurikiranwa kugeza ubu rero iperereza riracyakorwa, nawe arimo kubazwa. Ntabwo haramenyekana ibikoresho byose yakoresheje kugira ngo abashe kwicanya kwigendera urupfu rubabaje twasanze yamwishe. Umuyobozi kandi avuga yuko atahamya yuko uyu mugabo yabanaga n'umugore mu makimbirane kubera yuko ibingibi bikiri gukurikiranwa. Akavuga yuko kandi kugira ngo habeho ikintu nka kira cyo gufata umudamu ukamukorera nk'ibyo yamukoreye haba hari amakimbirane nawe ataramenyekana, ariko bo baracyari gukurikirana icyo aya makimbirane yarashingiyeho kugira ngo bibe byagera kuri uru rwego. Yavuze yuko bagikurikirana niba bari bafitanye abana kubera yuko ahantu hasanzwe umurambo wa nyakwigendera batigeze bahasanga abana. Ubu ngubu umutekano umeze neza mu karere ka Nyagatare nyuma yo kuganiriza abaturage mu buryo bwo kubahumuriza, ndetse kandi ukekwaho gukora icyaha cyo kwica umudamu we akaba yaramaze gufatwa ndetse akaba afunze kugira ngo arusheho gukomeza kugenda akurikiranwaho iki cyaha yakoze. Vice Mayor ushinzwe iterambere ry'ubukungu mu karere ka Nyagatare Matsiko Gonzaga nk'uko nakomeje kubikubwira, yakomeje atangariza abaturage aho yatangaje agira ati abaturage bafite amakuru yuko byagenze, ubundi icyakabaye kibatera ubwoba ni igihe baba badafite amakuru yuko byagenze. Ku bijyanye n'umutekano nabo barabizi yuko nta kibazo na kimwe gihari ndetse umutekano umeze neza. Kugeza ubu ntabwo hari hamenyekana ipeti uyu musirikare yari afite. Icyakora tukaba twakomeje kugenda tugerageza kuvugisha ubuyobozi bwa Rdf
bikaba bitari byadukundira ntibidukunda tukaba tuzabigarukaho mu makuru yacu ataha ndetse tukanya tubivaho umuzi n'umuzingo. Benshi mu baturage bavuga yuko ibintu nk'ibi bitagakwiriye ndetse bakavuga yuko aho kugira ngo umuntu agirane n'undi kibazo yumve yuko igisubizo ari ukuba yamuca umutwe cyangwa se yamwambura ubuzima, ngo byaba byiza hagiye hashyirwaho uburyo leta yorohereza abantu, maze uku kuborohereza mu gihe abantu basezeranye batagize ibyo bumvikana, aho kugira ngo hitabazwe imipanga cyangwa se habe hakorwa ibikorwa nk'ibi ngibi by'ubugome, hakabaye hashyirwaho uburyo bwo gutandukana kandi mu buryo bworoshye bwo nk'uko abantu baba bijyanye ku rukiko gusezerana, bakabona ko bazabagenda bagiye guhita abatandukana. Ngayo makuru rero aramutse ngiyi nkuru yashinguye imitima y'abatandukanye, nyaboneka turagusaba yuko ugumana natwe, uze kura munsi ya makuru handitse subscribe cyangwa abone ukandeho, ndetse uze kugenda wemeza yuko uzahorana natwe, ariko waza muri comment tukaganira tukarushaho kugenda twungurana ibitekerezo 5 kuri 5, turushaho kuva mu bwiza tujya mu bundi, kandi turabifuriza ko muri byose ibyo mwicira amaboko mwahaha kandi mukaronka, Nyagasani agakomeza kubahira mu byo mumusaba byose. Nimugira amahoro ya Nyagasani, turabifuriza ko mwahaha kandi mukaronka.